Amagi. Yes. Tubwira igihugu giherutse gukuriraho viza igihugu cy'u Rwanda. Ntabwo nkurikirana ibyo bintu. Ukurikirana ibyo tukubaze ku bijyanye n'ibyo ukurikirana cyane. Byo mu isibo, mu mudugudu, mu karere no mu murenge ni Tubwira inzego Nakubwiye yuko abantu bize ibungwe nta bwenge mugira. We n'amanasi nta bwenge. Katare yari kunaniye. Yala, uziko bikaze. Mana ishobora byose, Mana nkunda, ni wowe usumba byose, ni wowe waremye ijuru n'isi. Mana turagukunda, Mana turagukunda. Kandi muri iyi minsi twahuye n'ibigeragezo, njyewe na Kamwana baradufata tuzize ya ndangamirwa bita Mama Queen yashatse kutubomora Sodoma, ariko kuko dufite abakunzi benshi baraturwanirira, baramukubita, dushiduka imodoka y'umurenge idupakiye n'amapingu n'ibiki. Mana, ariko twarayemo ijoro rimwe baradufungura, tubikesha wowe Mana. Yala, uziko bikaze. Kajugujugu yitwa korekebuteri, retebuteri, koreko. Kwa egisiraje haba ibisetso gusa. Uwarihuse yarapfuye. Uwihuse yarapfuye, yaratarabona urwego tugezemo. Kandi inzovu wowe uzatuma abagore bicara, uzi ukuntu buriya nyiramenyo yavuye hariya nawe ashaka kurwana. Yarize nk'agahinja. Wowe umuntu waraye iwe, we kujya ubabaza abantu, waraye mu rugo iwe, yagufuriye, yagutekeye iki, umutaye mu nzu, umanukanye n'indi ndaya, noneho umanukanye n'indi ndaya uranabimweretse. Reba hariya hantu yari akuguyeho, nk'ubyo bituma barwanira hariya, si we ari kubiteye. Njye narabikubwiye, hari igihe abagore bazicana kubera we, ni wowe uzafunga kuko uzaba ari we poromoteri y'icyaha. Oya, ndi mwiza ku buryo bandwanira. Yala, uziko bikaze. By the way, iriya ni ifumbire. By the way. Yaranyiganye ka by the way. By the way, Sinjye wabizanye by the way. Umva umuhizi. Mbese, ari njye nawe mukuru. Mubivuge hano by the way, ninjye wabizanye. Oya, ninjye ariko ukunda kugakoresha. Oya. Ngo urasetsa by the Oya, way. oya, wowe uje uri umuhiri urakigana Umva rwakomotse nkubwire, kuri by the way twebwe. Ninjye Umva noneho. Ninjye ukunda kubivuga. Oya, turashaka tuve hano tumenya umuntu Wazanye wiganye by the way. Kwanza bivuga iki wabizanye wowe? Ko wabizanye bivuga iki? Urankomye. Nzovu, we ka by the way ugacetse mushaka. Ni akantu kavugiye. Arya mvuze byari bitangiye ngo kuvuga ngo by the way. Yala, uziko bikaze. Rwanda Investigation Board. Bote. Board. Board inkweto Board bava- hapana board. Uratuma nguhonda njyewe. Bode, ntugakore ku musaza mu bwanwa. Oya, ni Rwanda Investigation Bureau. Biro. Biro nacyo cyatsinzwe ngo kize setandire biro. None se Rwanda Road Investigation Bureau. Nzovu, gukira kuri wowe ni iki? Gukira ni ukwitwara neza nkirya. Cyiza none Yesu Kristo ajya Yuda ajya kumugambanira, igikombe cyakoreshejwe, aravuga ati: "Dawe, iki gikombe nikiramuka kimenetse ndatanegera." No mu ijuru ntabwo tuzangana. Nzovu, ndakubwiye, haba no muri gereza ntabwo uzangana n'umukire. Umukire azajya spéciale nk'iyi, wowe uri kurya ibigori. Umukire rero ntahuriye n'umukene, icyo kintu ujye ukimenya, umukire aba ari umukire, ujye ubimenya neza cyane. Ayo magambo yose urimo kuyavugira kubera umureko. Yala, uziko bikaze. Iyo yakubwiraga ngo jya guhanagura ikibaho, yakubwiraga ngo iki mu Gifaransa? Sha, bimwe nagiye mbyibagirwa. Effacer le tableau. Ntabwo uzi icyapa. Ndacyakibuka, effacer le tableau. Effacer. Ariko njye akenshi umwarimu ntabwo yabimbwira, kuko nari ndi mugufiya, ikibaho ntabwo nagishyikiragaho neza. Yala, uziko bikaze. Oya, bafite akana bita Emma, karankunda bye. None karambonye kabwese, "Nzovu, umaze iminsi uba hehe?" Nese Nzovu niwe mwana mwiza ugiye kuvuga? Urabizi Uyu ngo musaza iyo ugiye baragukubita ukagira gute. Ako kana gafite nk'imyaka nk'ine, ariko Ako kazi kujya ukubitwa. Karabizi nyine, kazi ko bambomora nyine.